kanje nubwo umuntu aba ashaka umwana nubwo umuntu aba yaramaze kubona umwana nubwo biba bimeze bite ibyishimo biba byararenze umuntu ariko hari n'ibintu biba bitoroshye bam telling you hari ibintu biba bitoroshye kwari akazi Mana yanjye mwabantu mwe nukuvuga ngo umwana
genzi che mora ne c'era non va ma qui un gara la dice che non è da fuori a casa loro vanno a dire che anzi c'è se ne va di moce c'è se non di cuore non vuoi che vuoi mettere e ha garica qui a cui non è un ambito so non vuoi che vuoi nero nukuvuga umwana araryoha ariko hari n'ibindi kuko umuntu aba atabimenyereye nabyo biba bitoroshye so ubwo rero hari utuntu tumwe na tumwe tugenda tugora abantu nukuvuga konsa biravuna mwaba konsa biravuna umugongo ukuna mwaba wenda gucika igikanu ukuna makutya yesu we hano urababara ukeneye umuntu ku ruhande ukukorera massage urumva nimba rero uba uri kumwe n'umugabo wawe akagukoreye massage nimba umugabo wawe atari hafi yenda yaragiye muri misiyo dusuhuza abasirikare cyangwa abandi bose baba baragiye mu butumwa bw'igihugu cyangwa se n'abandi baba batari hafi ushobora kubwira musaza wawe cyangwa mushiki wawe nako murumuna wawe cyangwa mukuru wawe akaba yagukandira cyangwa mama wawe kuko ibikanu birababaza iyo uri konsa utaramenyera mu minsi ya mbere birababaza ukajya wumva ijosi neza umva simbizi urumva ikindi kintu umwana kuna kanguka agiye konka urumva uri mu gitotsi utangiye gufatisha umwana akabararize andeye ukabura akangutse ugiye konsa konsa uri mu bitotsi umwana kumuhindurira pampa oh my god cyangwa se gukora iki urumva ntago aba agomba gutinda muri pampa kugira ngo atababuka so ugomba rero kumuhindurira byibuze yenda nka buri masaha abiri ugomba kumuhindurira pampa ugomba kumwonsa nka buri saha cyangwa buri masaha abiri cyangwa se nimba umuha amata ugomba kumuha amata buri icyo gihe urumva mu ijoro rero wibaze buri masaha abiri wajya wabyuka muri saha n'igice wibaze inshuro umuntu abyukamo wibaze neza abasinziriye ntabwo rero biba byoroshye nshuti yanjye ikindi kintu nabonye kigorana koza umwana yesu urafata ukavuga ati ye ibi ni ibiki aka kana gafata ye akaboko ntigafatika iki ubona ahantu hose uri bufate uri bumuvune ubona ahantu hose uri bufate bitari bushoboke urumva koza umwana ni ibintu bigoye njyewe noneho kugira ngo nige koza umwana ubundi barazaga bakamunyogereza tante yaraza bakamunyogereza cyangwa se umushuti wanjye witwa Jackie akaza akamunyogereza umunsi umwe rero bose baragenda barabura pe baravuga ati oya dufite izi gahunda n'izi dufite izi gahunda ndavuga ndabigenza ne baravuga ati noneho umwana ari bwirirwa atoze nirirwa atoze ari burare nabwo atoze birancanga ndavuga basi reka muhanagure nkavuga nti ndi bumuryamishe kuri niba ari areze niba ari reze niba ari ibiki simbizi muryamisheho noneho njye mfataga muhanagure nkiriwe ngiye mufata kuko nararebaga hano hose nimufata ari buvunike birancanga ariko nyine bigera aho ngaho nyine ukabimenyera bwa mbere narabanje ndamuhanagura nanga kumwoza mvuga ati ntabwo ndi bubishobore bwa kabiri nabwo banga kuza navuga se ndabigenza gute ubwo ngubwo ndangije rero nabwo ndangije nabwo mbona sindi bumuhanagure iminsi ibiri ku manywa na nijoro ikintu rero nakoze dore menye agiye gukanguka ibi nabyo nibyo bangishije ngo umwana agiye gukanguka nyine urumva ubwo rero nuko byagenze umunsi wa kabiri ndavuga reka mwoze nuko ndamwoza mbona nta kintu abaye ariko urumva naramwogeje nyuma y'amatwi sinahoza umutwe ndajaburika mva mbese nimenya ari nk'amazi namumereyeho gusa urumva so ubwo rero nuko nguko byagendekeye ikindi kintu cyangoye iyo gifiteho kariya kantu ko ku mukondo nabwo ntabwo biba byoroshye oh my god ni ibintu biba bitoroshye kubuse uramwoza gute afiteho kariya kantu iyo gifiteho kariya kantu benda we ntabwo bamwoza baramuhanagura ikindi kintu ni ukumuheka kumuheka rero baramumekesheje muvanye mu mugongo mbona umwana yatagaranye amaguru ameze atya
amaboko bwanameze gutyo ndavuga ibi bintu nabwo bibaho Yesu ndavuga ati mbonye uciye umwana mumvuniye umwana nabwo bino bintu bibaho kubera iki mwancutse ngo muheke ndasara baravuga ati none se kariko kaba kameze ahubwo hita umugorora afata utugorore tuba kutugorore ujyane inyuma ujyane sha umva cyane ubwoba numva nyine umutima mvuyemo bitewe n'ukuntu nabonye kavuyemo kameze ngo umva nk'igikeri neza umva ariko nyine amiri sori ndunga natazakura akabona ngo namwise igikeri ava mu mugongo ariko byari bisekeje that was really funny nanibajije kubera iki ntari batamfashe nk'aka video kubera ko byari bisekeje pe so ibindi ni ibiki harya ubwo hari utuntu tumwe na tumwe tugenda tugora umuntu ariko nanone umwana araryoha umwana araryoha mana we umwana noneho njye umwana ararira nanjye nkarira umwana ararira nanjye nkarira umwana bigenda gutya nanjye bikagenda uku nguku noneho ikindi kintu hari ukuntu kaba gasinziriye noneho kavuga ati uyu mwana ko yateze gukanguka umva nyine uragukumbuye njye rero umva mpita nkumugira gutya nkamuderanja kihindukiza kihindukiza umva nkamukangura da reka nkongera nkakareba mu maso ikindi kintu nacyo kijya kinsetsa ni ukuntu ariko usinya ubikora ariko mu minsi ya mbere narabikoze nk'ibyumweru nka bibiri cya bitatu narabikoze kaba gasinziriye nkavuga se uwo mwana uri guhumeka kubera ko aba ari mutoya wamushyizeho na kuvureri ntabwo nyine uba ubona ngo ahumeke nyine nk'umuntu mukuru ubone ko kuri kuvureri nyine umuntu ari guhumeka ntabwo nyine uba ubibona ko byitera aha uyu mwana ari gusinzira nirukanka ngahita mwikoza nkagushya ku tuzuru kugira ngo numve ko ari guhumeka urumva hari ibintu nyine biba bisekeje iyo umuntu akiba umubyeyi hari ibintu biba bisekeje ariko ikindi nko kwa muganga nabwo twagiye kwa muganga mana we bamutera inshinge ndarira menya ibitaro byose ubungubu ubizi kabisa urumva sha rero ndumva ari ubwo buntu buba bugiye bucanganyemo ariko ubundi umwana araryoha mu buzima nta kintu kuri iyi si ndabona cyiza kibaho n'umwana wo kugira umwana nta kintu kuri iyi si cyiza ndabona nko kubona umwana wawe akuri iruhande mva ubu rero noneho katangiye kureba ubungubu karakureba ukabona karamwenyuye ariko ntaraseka ntaranareba nyine n'ibintu bimuri kure ukabona karamwenyuye ukabona kamukojeho ukabona karakwitegereje cyane ukabona mukoshe mana umva biriya bintu bajya bavuga ngo musubireyo nta mahwa menya njye nzasubirayo nta mahwa atanu ndababeshya ndi simba mata ndababeshya ariko umwana araryoha ku buryo uhita wumva nyine wagira nk'abana nka bangahe uri kubyumva umwana araryoha cyane so ikindi ni ukuvuga ngo uko umwana agenda akura ugenda ukumbura iminsi ye ya mbere nk'ubu ngubu ubu mwana afite ukwezi n'igice ariko mba numva nkumbuye nk'iminsi we ya mbere akivuka nko mu cyumweru cya mbere so niba rero warabyaye cyangwa wenda kubyara mana yanjye inshuti yanjye mbabarira buri ka details k'umwana ujye ugafotora ujye ugasinapinga ujye ufata ka video ujye ufata amafoto buri kantu kose ugukore uzane aka journal wandikemo utuntu twiwe day life yiwe wandike uko yabyutse uko yiriwe uko yaraye byose kubera ko buri kintu kiwe uzajya ugenda ugikumbura penda kubwiza ukuri so murakoze rero ubutaha noneho ubutaha nzaza ndi gukina na bebe nzaza ndi gukina na bebe anaseka bereka ukuntu azi guseka neza igihungu cyanjye mfite umwana mwiza cyane ndamukunda nawe ndabakunda.